Ako kumbaza. Kubaza igize na n'imbwa. Kubaza. Aho ndivugana n'imbwa. Reka da. Ariko tuzongera guhura. Ngaka. Tambwa ko yari iyambwa mbwiraga. Dore naka. Amakuru. Meza ndabona wazindutse. Cyane. Se nawuzwa n'iki kuzinduka. Nabuze ko amafaranga yabuze. Yarabuze kabisa. None se byagenze bite? Njye nijoro nahuye n'imbwa ya horomani. Nijoro nahuye n'ikigabo. Stazimaye. Aherutse nijoro mbwanga uraza kumbwira ko nigeze umbwira. Uzi simwe mugiye kujyana wagize amahirwe. Ibyo ari bimeze. Nuko nyene njye nyine na kubera ko nyine mba narakoze tumuranga nabonaga mani biri kurije nabonaga ari umutipe nyine aho ngaho. Ngo. Jonde nabonye arajyanye na wa mujama wanje. Se ibyo hari ikibazo turega turi mu kazi. Hari ikibazo? Urafata umugabo w'inshuti yawe wangize ukamujyana. Inshuti yawe? Akuswe indaya muri abantu babiri. Karabaye noneho. Inshuti yawe? Ese turi mu kazi, akazi se kabamo inshuti kandi? Biki? None uransekeje nuko. Ubu ndaza singiye kuzimara ku 10 zitwara abagabo. Ahubwo se wabuze ucira njya gukora. Uzajya wicara ngo uzayumva ku mugabo ngeze mu mafaranga. Mugana niyo mpamvu nanayabo. Nta amafaranga wabona ahubwo ajya ubura ugira. Indaya n'indi kabubwira. Nimbi? Hanyuma se urabona wakora iki ki? Meze fresh. Muri mu kazi? Ntabwo uri kubibona wowe? Wowe kari ubwa mbere mubonye. Sari ikibazo. Usanga ukorera hano cyangwa uri mushyashya muri akazi? Ndi mushyashya ariko nyine arabibona nawe. Usiga uko bana yagase. Erega ibyo narebye. Utondereze utondeye. Kamubwira ubundi wowe usanzwe ugiye kugura urabanza ukareba neza. Ntabwo uzi kugura. Nguguze ngasanga nyuma hana hari hose. Nyuma se ugiye kugura cyo ugiye kugura ndi. None cyo ari umuntu ari ku muntu se. Bireba kana kakiri gato. Usuru wabona ujya kugura. Nguride nesi ngo ndakureba mu maso bitambirindira imbere n'inyuma. None ndumiwe. Hanyuma se inyuma nabakoze. Waza n'ubundi ko mbona utenga abagabo yewe. Umuntu arebera inyuma. Nakari umucece nawe. Nakari kigiye. Reka mbwira sha. Twari kigiye. Urabona ka kungo gakuze kariko kagira. Ariko bigize dore dushaka. Ubundi muri kimwe mwese mutware muri abacece n'abasaza. Urumva genda kakwishe. Kiki nawe uraza kubona undi mugabo sibyo? N'ubundi ngiye nshaka bagezweho ngo. Erega ari muri reka mbwira. Yambaye na boda amani. Narindi umwe rega sinabakwira. Urafasa amafaranga. Niko iwacu sikari hano hafi kugira ngo nze nambaye nk'umuntu ugiye mu biro hano ni muri office. Mugende nari ndategereza. Erega ihangane nagenge nari ndategereza abantu bari se. N'abagabo shaka. Mugende. A few moments later. mbega imbobo yesu we mbega ariko umunsi aho nzamufatira ndahazi konzi ko atakirara se aryenje ariko aryenje komera Njye nanga imbwa nkahora nkazo gusa uje guhana gukora iki imbwa urabona uri iki bose n'imbwa niba ndimbwa Ubuco wowe uhagaze hano wahumiye ni wowe mabuja wangera ahubwo se wowe nakandi kazi ugira none ndumiwe nakandi kazi ugiye sumbona hanga buri munsi ko ndagusanga hano uzavamo umugabo ko kutambeshye umuntu wirirwa mu muhanda najya haho uzuko wagira ngo uri Sofia
uhagaze oya ngo ni icyapa reka twebwe nibyo bidutunze nawe se pfa kumbwira nabona ari usigaye mubwira iki ntago natahira aho n'ubundi aricyo cyanzanye wowe kugira ngo ngure najya mu cyaro nkajya guhinga ndebera bodaboda z'igihumbi se wamangana banambaye se ko n'ubundi muhagarara mutegereje benshi twebwe ariko nyine banambaye ubundi bamaje kurobanura twe tuba twihagazeho da amafaranga menshi apana wowe uzana igihumbi bibiri gusa yo ni amafaranga igihumbi ubundi umva wa mukobwa uzamutwara niwe muberanye ubundi se baragupfuha ubundi waho ubereye gutwara ibicecuru waretse ngakubaza utubereye gutwara ibicecuru wareka ngakubaza iturize abakujyana iyo ubahaye baragupfunyikira bapfunyikira iki cyangwa urabapfunyikira iki ibyo ubaha rega wowe nta bwenge ugira zarabunyoye ariko cha nubwo mfite se ko bunkura mu rugo bukanzana hano buriya ntabwo ubunzana hano kubareba ubu se reka kubaze ubwirirwa buguhagaritse aha ngaha nibwo bwenge buriya buri tubwo mfite uzi inzu umaze kubaka kubera kano kazi mana yanjye siko nabyuzi warabyibagiwe none iwanyu niwo batunze cyane rwose none urimo uranga yo nkuhaye se urone umunsi uraburara ndaburara ngewe mfite akazi nubwo namagaze aha ngaha hari abandi bantu bari kunkorera ubundi ubwo uragiye urya sino ujya muri telefone yoho asa wambugishije ma aguri kumbaza iki kubaza igize na reka da ariko tuzongera guhura ejo utazongera guhura mushyira tambwa ko yari iyambwira dore naka rebera naka k'ibyanywa biri kusagati naka ngaka ntago twajyanye mu rugo ukava wishimye wa mugani waba ufite badaba tukagira amafaranga hanyuma se iyo tujyana iwawe shumi nari kuguterura kuko hari iwanjye nese wari kunterura navuze ngo shyira hano akuse tuza nese uzaza kuvuga ko ibyo nakoze byose ari zero natumvishe nari umugore wawe wari umugore wanjye se ariko se niba twari turi kumwe mu kazi niba mpamagaye uri kumva urabona uyu muntu yabona ariko kwishyura nese undi uretse kuneza abantu gukena buze navuze ngo kuramo ushyire hano ase tuza wingora umufuka ase tuza utabimena bigukorera cya tuza gusa njye sinzagaruka hano ku isoko iyo biraka kubikora nese ntabwo wowe wangurikiye ubugabo nk'ubu ngubu babuze kugendwa sinabikubwiye shyira hano ariko se tuza ndavuze ngo shyira hano reka nkubwiye banze wiyoroshye simbivuze niba ntuje nangahe se ubundi nangahe shyira hano nangahe warayobewe wose twavuganye nayibagize ubundi ko waje n'igihe reka nkubwire ariko reka inoti zanjye manje shyira mane ariko se reka nkubwire ariko se tuza winiga tuza kibwira kikwishyura cyangwa ndavuze ngo tuza reka nkubwire ariko se reka nkubwire tuza